imana bane namwe inshuti bakunze umurage w'amateka ndabaramukije mbifuriza impagarike n'ubugingo umaze kumenyera ko ku rubuga rwacu rero dutarama tugatarama ku murage w'umuco n'amateka n'ibindi bifitanye isano nawo amateka y'u Rwanda rero cyane cyane mu byerekeye amateka y'abatware bagiye bayobora u Rwanda n'ababaye mu butegetsi bunyuranye bw'igihugu cyacu kuva mu irema ryacyo kugeza na n'ubu abatware babayeho bahozeho kandi ubundi bazahoraho Ubatware mu gihe cyo hambere rero dukunda kumva mwakunze kumva bitwa ba Rwanyonga rwa Mugabwa mbere umutsobe mwagiye mwumva ba Nyiringango ya Nyagahinga kasindaje kitabarushe hari umukono mwagiye mwumva ba bisangwa bya Rugombi turi umushambo mwagiye mwumva ba Rutishereka rwa Sentama mwene Gitore n'abandi n'abandi Ubatware mu gihe cyo hambere rero cyane cyane duhereye nko mu gihe cy'ingoma ya Mutara Rwogera harimo undi mutware ukomeye cyane wakaba ari umutware witwa Nkoro Nkoronkoro n'umutware nawe uzwi mu mateka y'u Rwanda cyane mu mateka y'imitwe y'ingabo akaba rero ari umuntu mu byukuri utazibagirana mu mitwe no mu mateka ya rubanda murabizi neza rero ko twebwe ari umwihariko wacu ko tugenda mu gihugu hose dushakisha amateka umurage w'umuco n'amateka bimwe tukabisoma ibindi tukabibwirwa n'abakuru bagiye babihererekanya ndetse ibindi tukabibwirwa n'abantu mu miryango y'abo bavuga muri ayo mateka mu bavugwa rero mu miryango yabakomoka muri uwo muryango kwa Nkoronko baracyahari kandi bakomeye kandi baze mu mateka y'uwo mutware barahari mu gihugu hirya no hino niyo mpamvu rero ubu ngubu mbagejeje mu kagari ka Bihembe mu murenge wa Rugarika akarere ka Kamonyi kugira ngo tuhasange abantu bazi neza amateka yo kwa Nkoronko kuko bakomoka muri uwo muryango batangiye batwibwira rero hanyuma batubwira amateka arambuye mu byukuri y'umukurambere wacu umuntu ukomeye cyane Nkoronko umutware w'ingabo batubwire byinshi yakoze batubwire ibigwi n'ibirindiro batubwire amateka ya Nkoronko ndahera rero kuri uyu musore rwose w'intari umutwa uri hariya aratangira twibwira ndashaka ko ari we mbanzirizaho kugira ngo aharurire inzira uyu mukecuru mureba hano hanyuma narangiza umukecuru nawe twibwire hanyuma batangire batubwira rwose tubahere ugari batubwire amateka ya Nkoronko kandi bagenda batubwira cyane cyane aho bahurira n'umutware Nkoronko ikaze nya kugira Imana murakoze cyane Faida umutaramyi mwiza umutaramyi mukuru ati Faida inshuti ya Semugaza inshuti ya Semugaza nkunda kurahira sha rwose irahira umutware mukuru w'u Rwanda umwana w'umwami Semugaza Semugaza wandabarasa wandabarasa natwe umuvandimwe wacu birumvikana nanjye nitwa Mpotore Julien datumbyara nawe yitwa Mpotore Bahati yabaye muri Congo cyane mu gihe cyo guhindura amazina bitaga authenticité niho yakuye Bahati Mpotore ubwo byari byangura inzira nyine hanyuma noneho yari yarabatijwe ariko nabwo yitwa Adrien si umubyara akaba yaritwaga Muzirambavu warukanga nkarwe rwa Nkoronko wa Yuhi Gahindiro aha ubwo mukaba muri abahindiro kwa Yuhi Gahindiro rero abahindiro kwa Yuhi Gahindiro aha mukecuru nawe ikayirangwa kakaka rukaka rukaka umwega umwega rwakagara rwakagara byarya hama rwakagara haba umukazana uri umukobwa rwakagara rwose nyirizina cyangwa uri umwuzukuru uri umwuzukuru nwa rukaka rukaka muto habayeho kuko nzi ko rukaka ni igisingizo cya rwakagara niyo mpamvu nayo mbyitiranye ariko rukaka ni se rukaka waryangiye ko rukaka w'igisingizo yabyaye umuhungu mu bana be harimo rukaka n'ubundi umwuzukuru be kuko rukaka ise nuwaryangeru waryahama bya rwakagara ubwo ndumva ari umwuzukuruza umwuzukuruza aba narashatse kwa Nkoronko ndi umukazana wabo mu buzukuru be ariko mu buzukuru nabuzukuruza arabatsinze oya nibyo nibyo kandi tubyubahe ahubwo bamuvugire wowe umutware we yitwaga Kirimbasha cyasenya buhengeri bwa ndangamyambi wa Nkoronko wa Yuhi Gahindiro uri umukaza no kwa ndangamyambi aha fati bakunze umurage w'umuco n'amateka rero murumva neza ko abantu turi kumwe n'abo kwa Nkoronko rwose mwe n'umukazana nubwo atari ku gisekuru gikurikiraho ni ku gisekuru cya kane ariko n'ubundi gisekuru cya kane burya kiba kiri hafi cyane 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 ko mu murebe ko ari mukuru abantu bo ku gisekuru cya kane babaga bagifite amateka yose y'umusekuru wabo ku gisekuru cya kane ndetse no kuzamura ni ukuvuga ko rero aba batumirwa bo ku rubuga rwacu ibyo bagiye kubabwira
byerekeye inkoronko ni ibintu bazi neza ntabwo ari ibintu birimo gukekeranya ntabwo ari ibintu birimo kwitiranya ni ibintu bazi neza ndahera rero ku mukuru noneho kuko zitukwamo nkuru noneho rutubwire inkoronko ku muntu utazi inkoronko inkoronko wamumubwira ku iki inkoronko yari intwari inkoronko ukuntu yari intwari niyo yarwanye mu Burundi yarwanye mu Mutara ibihugu byose yagiye abigiramo ubugabo ni nacyo cyatumye apfa baramwicaye kuko nta handi yari azi guhungira yavuze ati ibihugu byose narabirangije ntaho nahungiye inkoronko rero yari umutware ubereye ingabo ese nyine mukecuru wari uvuze ko washatse nyine mu bahungu bo kwa Nkoronko mukimara gushakana na Kirimbasha Kirimbasha najyaga mwumva ariko sinari nzi ko ari umwari mwana ashakanye mwahise mutura hano nyine mutuye cyangwa hari ahandi mwabanje gutura hano mu Kanyuma twatuye i Kigali niho yari i Kigali hariya iruhande rwa Nyanza hariya Murambi ndahareba nyuma aba Shurutefu Mirango niyo yaguye Irango ya y'umugana mukare ibugese niho yaguye aha noneho nyuma ubwo wimukiye hano atakiriho oya nagarutse iwacu kwa data i Kigali hanyuma mvuye i Kigali ngikinazi ikinazi cya Ntongwe hajyaho ntihari urugo rwa Nkoronko oya ni kamere k'iwacu kwa data hanyuma intambara ituzana ino muri 62 tubaha nyuma intambara ishize umugabo wacu apfusha umugore nawe ari nahangaha noneho baravuga ngo ninjyane abana kubarirana nawe ko noneho njyayo rero bashyingiyeyo mama niwe twari kumwe data yari yaragiye muri Tanzania aha turakomeza twungikanya rero Mpotore banze tubwire ubundi iryo zina rya Mpotore ryavuye Mpotore cyari ikivugo cyasogokuruza rukanga nkarwe rwa Nkoronko wa Gahindiro ikajya Mpotore akitwa ikivugo cye iyo ni nka titre y'ikivugo cye ariko yagiraga ibyivugo ariko bikaba birebire nyine bikaba birebire harimo Rudasiba kwa Singabo rwa Musatirizi ndirwanya imisare myinshi singa mwisuri bambitse ndayira Singapore n'ibindi ku muntu ushaka kumenya Nkoronko rero wowe icyo wamubwiraho ni iki kuri Nkoronko ho namubwira ko yari intwari ngo ni babakurambere b'intwari tujye tuvuga mu ndirimbo y'igihugu bakurambere b'intwari bitanze batizigama bararuhanga rubamo ubukombe barimo na ba Nkoronko urumva yari umutware w'ingabo ingabo tubwire ubundi yari umutware w'umutwe umutwe w'ingabo witwaga Inzirabwoba n'Itanganyika akaba yararindaga u Rwanda ku nkiko y'u Burundi mu Buhanga Ndara no mu Mutara umubyeyi yabivuze mu Ndoro rw'ubungubu naho yarahatabaye ari ahantu habaye urugero rwo rukomeye cyane hitwa Ihunga ya Buyaga ahandi yabaye ni mu Gisaka buryo bakigarura mu bagabanya b'ingabo bagaruye Igisaka kugira ngo kibe u Rwanda Nkoronko yarakirimo ubwo ni ku ngoma Mutara Rwogera nanone sogokuruza wanjye wundi kwe giharamagara cya Rwakagara cyaramagara cyari rwakagara niyo ari umugabo mukuru w'intambara yo kurira Igisaka bose bari babiri murumva ni byari Rwogera yari umwami ariko abagaba b'ingabo ze Nkoronko yari arimo cyane intambara nyinshi yarazirwanye akaba yari indwanyi cyane akaba yarakundaga igihugu akaba yari n'umutwa twumva ko abagaragu bavuga ko yari umutware mwiza baramukundaga cyane ingabo ze aramukundaga cyane yari umuntu kubese ukunda abantu se kunya numva bavuga ngo yari umugabo w'inzobe iyo nzobe yanyu niho mwayikuye ariko narwogera umuvandimwe ngo bari inzobe na sogokuruza rukanka nkarwo yari inzobe na se Nkoronko yari inzobe na Rwogera yari inzobe na Ndabarasa yari inzobe afite amagara make uwo mugabo w'ingoma yari ufite urubavu ruto sogokuru nawe njye yitwa Muzirambavugo ni amagara make yari muto muto nawe yari muto abahindura benshi bakunze kuba ari abasore ariko kwa Nkoronko bamwe ni bato bato bagira amagara intera ntoya nanjye murabona ndi umuhindiro muto niko tugiramo abanini cyane burya na Rwabugiri bavuga ko abamuzi bavuga ko ntabwo ari munini cyane abantu baramukabiriza ngo ari munini cyane kubera ibigwi bye bavuga ko yari umugabo kinini cyane ariko nanjye hari ifoto imaze kugaragara wenda bamwe bajya bayibona nanjye ndayifite ndetse inavuguruza ifoto ikunze kugaragara cyane
no kuza no kumbuga nkoranyambaga bitira Rwabugiri ariko mu byukuri benshi abakurikirana bazi ko atari Rwabugiri nyine naho bazi ko ari igishushanyo cya Von Gotzen ariko ifoto ya Rwabugiri nyine zina dufite igaragaza ko tari umuntu w'imbavu nini cyane ahubwo iyo murebye usanga iruhande rwa hari bisango bya Rugombi turi usanga ahubwo ari we wari ku buryo benshi iyo babonye iriya foto bibeshya ko bisango bya Rugombi turi ari we Rwabugiri kubera ko abyibushye ari munini Ndaka ubwo bunini bwaje ubuga. Ni kera ntibwabaga. Abantu bahaga barambutse bafite imbavu zirambutse. Baranabineguranaga. Cyane rwose. Rwose. Umuntu w'umugabo agomba kuba arambutse ahubwo akomeye. Kuko niyo urebye kuboko kwa Rwabugiri nubwo ubona adafite ibintuza ibinyama binini ariko ubona ko ari ukuboko kw'icyuma. Akaraze. Ubona akaraze rwose. Hanyuma rero warutubwiye ko yari umutware w'inzirabwoba n'Itanganyika ariko akenshi imitwe y'ingabo yabaga ifite imitwe y'inka bibangikanye bivuga ko umutwe w'inka wari ubangikanye n'inzirabwoba warindirikirwa umutwe warindirikirwa ubu nuvuga ko yari umutware w'Itanganyika akaba umutware w'inzirabwoba akaba n'umutware ariyo n'indi mitwe nuko ntayibuka yabaga ishamikiye kuri iyo myinshi habaga hari udushami nk'uko no mu mutwe w'ingabo habaga harimo amakompanyi no mu mutwe w'inka habaga hari utundi dushami tw'amashyo y'inka ashamikiye kuri uwo nguwo bamuhaye ngo n'ingabo zo kujya abavunye yamuhaye ubwisha muha ubwishaza muha ikinyaga muha ijomba ngo turwe ubutega muha izo nzirabwoba mbese neza yapfunyaga ibyo byose babaga bamutuye abaga arimo amasibo n'amatorero yo mu nzirabwoba inzirabwoba arizo nkuru ariko bamuhaye rero n'abagore bakabamariza ngo ngaba ariya b'inzobe b'iminwa y'inzega y'imibiri y'inzobe ni muri ya ndirimbo ya Ngarari nibyo koko rero nk'uko wari umaze kuvuga ko yabaye intwari umutware w'ingabo ukomeye cyane w'izihe ingabo arinda ubusugire bw'igihugu arinda inkiko z'u Rwanda iyo nshuti bakunzi b'umurage w'umuco n'amateka abagira amahirwe yo kuba mwabona nk'igitabo cyitwa amateka Rwabugiri na Kanjogera muzabona ko cyane cyane ko avugamo cyane ibitero byo ku ngoma Kigeli Rwabugiri muzasanga ko ibitero hafi ya byose byagabwe mu mahanga inzirabwoba ntizaburagamo inzirabwoba za nkoronko buri gitero cyose zabaga zirimo kugira ngo byumvikanishe neza ibyo by'umunyogokuru yavugaga na n'umwuzukuru kwa nkoronko yavugaga ibyo ni ukuri rwose icyo gitabo kizabafasha kubyumva neza niba ikintu cyaranditswe n'abanditsi b'abahanga n'abo mu muryango wa nkoronko bakaba babivuga ibyo ni ukuri koko ngaruka rero kuri mpotore mpoto uro kwa rukanga nkawe umwuzukuruza umwuzukuruza ubone ku gisekuru cya kane cyangwa cya gatanu rukanga nkarwe n'ibisekuru cya gatatu nkura muri gisekuru cya kane gahindura gisekuru cya gatanu kuri rukanga nkagwe rero ubundi rukanga nkagwe amateka tubwira ko ubundi nyirizina ku maraso yari uwa Mutara Rwogera tubwira uko yaje kugera kwa Nkoronko hanyuma tubwire rero nawe ikibazo ndi bubarizeho ni kivuga ngo ese ubundi nkawe mpotore ubundi amaraso yawe wowe kurumva ugiye kutwereka uburyo wavuye kwa Rwogera ukagera kwa Nkoronko banza ubitubwire naho hanyuma mbone ku kibazo mu kinyarwanda baravuga ngo uburere buruta ubuvuke kandi utunze nyoko ni wese ibyo ni byo rwose mu mucyo rero nyarwanda uwakureze ni uhinduka so rukanga nkarwo yari umwana wa Rwogera mu maraso ariko uwamureze akanamushyingira yari Nkoronko yari se wabo niho yagiye arahererwa arahakurira ndetse no mu ipfa rya Nkoronko wamuzunguye ni rukanga nkarwo yacyuye umugore we burya yacyuye umwe mu bagore mukase yacyuye mukase wabo uramuzi izina ry'uwo mugore yacyuye yitwaga Buhoro Buhoro akaba umukobwa wa Giharamagara cya Rwakagara wabo mukecuru kuko turi ababyara kuvana urakoze cyane rwose rukanga gukomereza aho ngaho rero kuvuga ngo ndo kwa Nkoronko kuko ari byo mu mategeko nyarwanda uwakureze ari na so wanyu niwe uba ubaye so sinabwo bwa mbere sinabwo bwa nyuma mu banyarwanda oya ni kuva kera niko nyuma byinshi birimo munzumva bamwe bavuga ngo binama wayo ibya Higahima ashobora kuba yaravutse kwa Nyagakecuru kwa muvandimwe we bamwe hari n'abavuga ko Kirima Rugwe yari wa Kigeli Mukobanya ashobora kuba yaravutse kwa Nsoro biragaragaza ko agaciro k'umubyeyi aho wakureze ugakurira mu rugo rwe ububaye umwana we kandi koko ni ukuri nakubikiye mu byo uvuga wenda sisi ukubizi muri abantu barabizi na Mibambwe Rutari indwara yari uwagakinya ka Rwabika ariko wamureze wahindutse se yaje ni Rwabugiri na Rwabugiri twe mu muryango wacu twe ari uwa Nkoronko twe turabizi ariko kuba yarabaye wa Rwogera nta gitangaza kirimo ni se wabo
nange rero kuba nabwo kwa rugogera cyangwa kwa nkoronko bose ni basogokuru nta gitangaza kirimo papa jamwe ngo turabo kwa nkoronko urumva niba tureze aradushingira arabakuza aranamuraga aranamukoko avuga kumukikura abandi bakavuga ko arabo kwa rugogera ariko ibyo ngivyo se ari rugogera ari nkoronko nabo mugabo umwe n'umugore umwe nabo kwa gahindiro na nyiramunge nyiramavugo kandi ni bana be barimo bana be bakuru barimo bana be bakuru nje rero nkurikije umurage wacu mu muryango wacu ngo kwa nkoronko nubwo atari umbyara mu maraso maraso mbyarwa na rwogera ariko nta rwogera nta nkoronko bose ni bene mugabo umwe muri make nubwo nubundi koko ku maraso uvuka kwa rwogera kandi nubundi ni bamwe bose nabahindiro kwa gahindiro murabo kwa gahindiro ariko koko nkuko nkoronko ari wareze abakurambere bawe ubwo murabo kwa nkoronko murabo kwa nkoronko ni nayo mpamvu ni no mu murage mu muryango nitwe niko tubifatana umurage twese badubwi baratubwi ni murage tugenderaho si ibintu byo gutindaho cyangwa kuvugaho cyane ubundi turabo kwa nkoronko murabo kwa nkoronko umurage mu muryango wacu aha mukecu nkoronko washatse mu bantu kwa nkoronko ariko nkoronko nkuko yabaye umutwara ugenda mu gihugu hose kandi n'abantu bakomeye bo mu bihe byashize babaga baragize ingo nyinshi bagatura henshi bakaba henshi kandi hose bagenda bahagira akamaro ubundi nyirizina nkoronko yavukiye hehe hari ingoma ubwo ni kumurwa no kuri imwe mu mirwa y'igahindiro wo kuri ingoma cyane n'urwo bavuga ngo ni kumurwa kumuremura ngoma na matabi ibintu nk'ibyo si ni kumurwa we kuko n'uyu kigenda cyo kigihari cyacya hari se burya nigeze kwagera ariko sinakibona kirahaje uko tuzasubira rero tuzasubira tugishake tukibone yee ubwo rero arahavukira arahakurira hahandi yagiye kereka ibuhanga nyine aho batini niho hantu habaye ingoze n'abagore gusa hakunze kuba ingoze cyane nk'ahariye hariya niho habaye ingoze cyane habaye urugo rwe rukomeye cyane rukomeye rwose niho abagore bose bari bari ibuhanga hari nko ku kazi ni nko ku mupaka kwa kundi yari ingabo aho ni ku rugerero mbese ntabwo yakundaga kuhaba cyane wenda yajyaga yagiye gusura ingabo ku rugerero akagaruka neza niko yashaje aba hari yariho yazirukiye nkoronko rero ni umuvandimwe wa mutara rwogera bavuga ko iyo usomye ibitabo bimwe na bimwe n'abakunda guhererekanya amateka bavuga yuko mu by'ukuri bitewe na nyina ubabyara nyiramungi ashobora kuba hari ukuntu ngo yaba yaratoneshaga nkoronko kurusha rwogera ibyo bintu hari icyo mwaba mubiziho ni ibintu biri aho abantu bivugira cyangwa koko wenda kaba kari karimo si ukumutonesha njye ko nabivuga kubera ishyaka ry'igihugu cyane nkoronko niwe wakuraga cyane bavuga ko rwogera njye uko mbizi mu muryango yararwaraga cyane amagara ye ntiyari mazima yari umwami ukunda igihugu ariwe wimye ingoma ariko muri umuntu nawe nkoronko niwe wajyaga mu bintu cyane nyine aho niho babihera nyine bakavuga ko umugabekazi yamutoneshaga noneho mu kumutonesha bigatuma nyine ari ugaragara muri byinshi kubera ko amutonesha nyine akaba ari nawe ugaragara cyane ariko nta bikabije cyane yari umwana w'umwami n'umugabekazi biranumvikana kubera ko abami bimaga kenshi ingoma bakiri bato noneho ba nyina ari bo bagabekazi bakaba ari bo mu mizo ya mbere bayobora igihugu birumvikana no kuba yagira uburyo areba wenda ufite ishyaka mu buryo ubu n'ubu akaba ari we aherezaho iyo mirimo ikomeye byose byashoboka wenda abantu bakabibona mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikindi kandi ga burya none se n'abakunda gukurikira iby'iyobokamana bagendera kuri bibiliya n'iki byose baravuga ngo wa mwigishwa ngo yesu yakundaga ariko bose bari abigishwa be nta n'umwe yangaga ariko ngo wa mwigishwa yesu yakundaga yesu yakundaga biranashoboka rero ko no mu bana umuntu abyaye hari uwo wumva kenshi wumva akugwa mu gituza cyane ibyo ni ibisanzwe ba unyaruka wenda wihuta cyane ubanguka bitavuga ko abandi uba ubanze ariko ugasanga wa wundi arakubangukira cyane ibyo ni ibisanzwe umugabekazi rero bagafite cyane cyane mu ntangiriro z'ingoma umugabekazi rero bagafite ijambo rikomeye cyane ni niyo mpamvu nyine avugwamo cyane ariko ubwo niyo mpamvu tuba twaje ngo nawe mutubwire icyo mwaba mubizi nk'abantu b'umuryango kuko rimwe na rimwe hari igihe rubanda abandi bivugira ibyabo ariko ugasanga wenda rimwe na rimwe uburyo babivuga bidahura n'ukuri ijana ku ijana n'ibintu byose bandika fayida ntabukiye mu ijambo si uko biba ari ukuri ijana ku ijana nko kuri verisiyo ya nkoronko hari amateka menshi hari ibyo Alexis Kagame yavuze hari n'igitabo banditse mbere
kitwa Héroe Mohamed au Centre de l'Afrique. Cyo si cya Père Pages. Reverend Père Pages ni wacyanditse. Hari n'ikindi kitwa Le Rwandanse nabo bafite izindi versions zabo. Urumva rero burya nk'abashakashatsi nk'abantu bakunda amateka nibakaje bibanda ku muntu umwe gusa baje bareba n'ibyo undi yavuze n'undi yavuze. Nuno byose bakusanyirize hamwe bagerageze kureba ukuri kurimo. Ibyo ni ukuri. Nawe byo kuvuga ngo yakundwaga n'umuna nyina kurusha umukuru wewe rwogera. Ndumva bitabari ibyo ntago abantu babyagaciro cyane. Bose bari abana be yibyariye. Ndumva gusa kubera ko nkorongo yakundaga gukora cyane akagira ishyaka cyane. Nyo cyaragira buryo bwo yahorana ishyaka cyane. Ibyo cyo cyose ariko ndi rero nta nagiye yarafite yari yibabariye nkuko rwaye. Ikivuze ni ukuri rero kandi tujye tukitaho cyane burya ibyo dusoma byose ibyanditse byose si kwa ukuri ntabwo tuvuze ngo ntitukabisome birimo byinshi by'ukuri ibyanditswe birasoma kandi iyo byaba harimo ibitari ukuri nabyo ugomba kubimenya kugira ngo niba hari umusanzu watanga kugira ngo ubikosore nabyo ni byiza bigomba kumenyekana ariko ibyanditse byose si ukuri kimwe n'uko ukuri kose atari ko kwanditse niyo mpamvu rero tuba tuje gushaka abantu nk'aba bafite ibyo baturusha nko mu rwego rw'imiryango nk'iyi bakomokamo kugira ngo nyine kwa kuri kutanditse kumenyekane nk'ubwo hari byinshi mutubwiye aha ngaha tutari tuzi nkorongoro yabaye umutware agera igihe aza kugirana ibibazo n'ingoma ya Kigeli Rwabugiri cyane cyane bigeze hagati bifitanye isano n'amateka y'urupfu rw'umugabekazi Nyirakigeli Murorunkwere nyina wa Rwabugiri byerekeranye n'akagambane kamukorewe ko kuvuga yuko kuzana ikirego cy'uko ngo yari atwite inda y'umugabo ibintu nk'ibyo kandi umugabekazi atari yemerewe kuba yakongera gushaka umugabo ngo atwite bakabivugamo rero ko nkoronko nawe ngo yabigizemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibyo bintu hari icyo mwamubiziho uko babivuga byaba hari aho bifite ireme mwe ntabwo muri umuryango mubiziho iki reka mpere kuri mukecuru umugabekazi kutwita kwe byarakomeye aho niho nashaka nyine bavuga ko rero mu bantu bamubeshyeye bazanye icyo kinyuma ko harimo na nkuru nk'ibyo byose n'ubwo ari umukurambere wanyu ibyo ni ibisanzwe mu mateka nyine hari igihe mu mateka nkuru yari abirimo ariko si we wishe oya umugabekazi yishwe n'abana ba Serutegana kuko yababwiye ngo barakora iki amaze ku abandi igitero kigiyeyo tumuheke uwo mugabekazi nk'aho bamuheke bageze imbere ati mukora iki aze ko tugendana bamwishe ku buryo bwabo abandi bari bazi ko babiberekeye batari bumwice Serutegana rwose bamugambaniye ku muhungu nawe nkoronko ku bahungu nawe nkoronko igitero ngo cyari cyabereretse ngo babise ngo byihite aho bisa naho byari bigeze nyine ku musozo w'icyo kibazo cyari kimaze igihe kirekire kivugwa ariko ubwo genagira ngo ngaruke mu ntangiriro yacyo nanjye ngize icyo mbivugaho ntabwo avuga ari we wahimbye nkuru ni muri abantu bavugaga babonaga Serutegana umugaragu wa Nyirakigeli ari inshuti ye cyane abantu batangira kugira icyo babikeka hanyuma rero amagambo murabizi abanyarwanda bavuga menshi nkuru nawe rero agira ngo nibyo nawe arabyemeza oya cyane cyane ko na nyuma n'ubundi Rwabugiri akomeje kubikurikirana nayo yasanze ko byari ikinyoma mu Rwumwere ntiyari atwita ariko ubwo narindi kuri ya ngingo ivuga ngo hari abatangiye kuzana iyo nkuru cyane cyane mu bakomeye kuko ikivuzwe n'umuntu ukomeye n'ubundi gikwira muri rubanda vuba ibyo byose ikintu kizanywe na rubanda gishobora kudakwira cyane ariko kizanywe n'abantu bakomeye kuko inkuru ko zibivuga n'ibitabo ko byanditse bavugamo abantu benshi bakomeye kuko ukasangamo n'abiru ugasangamo n'abagore ba Rwabugiri ugasangamo na Sebukwe Nzira Umbanje n'abandi n'abandi bakavuga ariko ko mu ntangiriro mu by'ukuri mu babyadukanye harimo na nkoronko cyane cyane njye ntabwo navuga ko ari mu bantu babyadukanye icya mbere ko nuko babonye umugaragu amaze urabizi muroro nk'iri ubundi ari umugore wa nkoronko tubyishyura ibyo ni ukuri yari umugore we barabana cyane undi ari umugabo we barabana cyane nyuma noneho muronko yarabaye umugabekazi urumva nkoronko nawe yarabaze nka yarakomeye mu gihugu birumvikana hanyuma rero aza kubona ubutoni bwe bugabanuka utona cyane ari umugaragu ari Serutegana ibyo niko koko bivugwa hanyuma rero abantu bakagira ngo hari ibindi bintu byinshi hagati ya Serutegana n'umugabekazi ibyo birumvikana hanyuma rero inkuru ikwirwa mu bantu ni muhase niba harimo n'abantu bagiraga amashyari n'iki baravuga ngo Murorunkwere ashobora kuba ari umushuti cyangwa umusambane wa Serutegana bigere n'abavuga ko atwite
Murongo nawe abyemeza gutyo inkuru irakwira. Kuko Murongo nawe yabonaga ubutumwa bwo muragabanyika nawe yashaka kwikiza ndese ruteganya. Nawe bigenderamo mu Kigali. Nge rero sinagamiza ko ari wabizanye ni ibintu byari bihari. Nange simbyemeza. Ni ibintu byacyo cyane nawe wenda abikomeza gutyo agira ngo yibikize se ruteganya atandukane n'umugabe kazi. Kuko yabonaga niwe wari umugabo we. Ntagakira umuto niwe muto niwe yabaye umugaragu batangira kibaza ko ari ibintu byabijemo kandi yagombye kubahwa nk'umutware w'ingabo unakomeye ikindi akaba n'ubundi yarahoze ari umugabo we ari umugabo we ari na se cyangwa se babo w'umwami Kigeli Rwabugiri urumva ibyo byose rero byatumye byari nk'uburyo bwo gushaka kumukiza n'abandi bantu bashaka kugira ngo se ruteganya yaramaze gutona kine bagira ngo amere nk'abisa umugabe kazi rero inkuru kubwa amahirwe mabi uko yagenze ariko nge sinavuga ko ari inkuru mwabizi nyuba vuga ko barabimwitirira barabimushinyango niba bizanye inkuru ariko ni ibintu byagaragariraga amaso kuko se ruteganya yari inshuti cyane ubundi kuba uburyo bari babanye ubundi nta utabireba nyine uburyo abantu babana buryo bibigaragara nta utabireba ariko hari ikindi kintu rero ababivugana none n'ababyandika kindi bazanamo cyane cyane aho bavuga igitero cya Mirama ya Mpororo cyagiye kunyaga inka sinibuka izo arizo sinibuka zite ngo hari inka banyazeyo hanyuma rero z'urwirungu niba ari z'urwirungu sinibuka ariko ibyo yose hari icyo ry'inka banyaze kuko Mirama ya Mpororo bateye bakavuga ko rero Nkoronko yazimusabye ngo azimugabire hanyuma aho kuzimugabira nyine nkuko bavuga ko Seruteganya yari yarabonye ubutoni birurengeje akarindi kurusha abandi cyane cyane mu batwari bakomeye nka Nkoronko hanyuma Nkoronko rero abonye ko umurorunkwera musuzuguje abagaragu azimwimye akazigabira Seruteganya hanyuma Nkoronko biramurakaza nk'umuntu ukomeye mu gihugu ariko mu by'ukuri icyo kintu icyo gitekerezo n'ubundi cyagaragara muri rubanda ariko asa naho nawe nk'umutware kuva akivuze akigaragaza ko nawe ariko akemera birumvikana cyari cyoroshye ko gihita gikwira muri rubanda n'abandi bantu b'inshutse kuko Nkoronko ari umuntu ukomeye ufite abantu benshi mu gihugu bari inyuma ye bakabivuga batyo ubwo ntibyagira wenda ukuntu yena nuba kuvuga ngo niko ari mukuru ari impamvu bihuha nose ubu ngubu bihuha biri ubu ngubu niko byaraturitse bukuru bihuha byose twumva mu gihugu niko byaturitse bukuru se ntago ari cyo kintu wagenderaho byaho numva byari nk'isoni ku muryango urumva muri runkwira ari umugore wa Nkoronko yaramukoye ari umugore we ni umugore we ibyo byo nta yari umugore we ariko wa mugore twize umuntu yari umugore umwana w'umwami akajya gukundana cyane cyane n'umugaragu bakibaza ibyihishe inyuma urumva inkuru rero iramamara mu bantu no mu bago urumva uretse na Nkoronko nk'ubwe na bene wabo b'umugabe kazi abakobwa baba basaza be bakarwabugiye nabyo ibyo bintu nyiramarora nyirampare na nyiraburunga nabyo ibintu barabyemeje urumva sinibavuga rero ko ari Nkoronko wenyine wabizanye niko ariwe byitirirwa bavuga ko abo bagore be ari nabo ahubwo cyane cyane bagiye babikwiza hirya no hino cyane babikiza cyane abibye Musinga se bone ntibabe bake babanye na wa Musingo ibyo mwari mubizi ntabwo Musinga bamwe bari mu bakarwa bugeze ntabwo Musinga bari baramwize ibintu byo biravugwa hari n'igitabo byanditse yari yaribwe akaza kuboneka nyuma bakavuga ko ari nabo bashobora kuba barishe na mukuru we munana hari sinzi Nkoronko we yarwanaga gusa no ku izina ry'umuryango ubona umwamikazi umugabekazi nyirigihugu asigaye acudika cyane n'umugaragu umugaragu bikamamara mu bantu no mu bandi bantu bahafi b'abatware bakabibona nabi bacyo se uyu mugore n'uyu mugaragu uyu mugabo none yaba ajya ku gisasiro cy'umwami urumva ni muri ubwo buryo sinaca urubanza nubwo nakunze gucira urubanza agarukira Nkoronko niwe wagambanye umugabe kazi cyangwa agahimba iyo nkuru icyo kinyoma kishije umugabe kazi burya abantu hashize imyaka imaze kuba myinshi ntitwari twe kubihamya cyangwa tubyemere niyo byaba byanditse ibintu byose byanditse pe biba ari ukuri ni nkuko ngo tujya kuri za YouTube tugasanga ibintu by'ibinyoma byinshi cyane nibyo ngibyo rero byo kwa Nkoronko abantu bamusebya gutyo ngo yagambanye umugabe kazi njye simpamya ko byari yari afite inyungu zo kugambanira umugore we n'abandi bantu bashaka kwenda nko gutona bagiye babimushyiraho ngo niba biteye njye mbona gusa Nkoronko yaragiye ahubwo mu Kigali akemeza na bintu biriho bitewe n'uko ari ijambo rya hanyuma byose bagahita babimuhirikiraho bagaratekereza wenda ko nuko wenda batabanye neza izo nka zimwimye n'iki bagira ngo n'ibindi bintu byihishe inyuma burya abantu ntitukajye duca urubanza gusa iyo kaya rwose ya Nkoronko na Mururunkwere njye ntabwo nabacyura nabyibagiwe gato bamaze gutera Mirama ya Mpororo bakanahatsinda urumva abantu baho barayobotse hari umuntu umwe rero waho witwaga igisiribo urumva ari igisiribo
waje wazanye inka z'indorano rero azizana mu ruruhwere nyine byo kwiho ibi byari ibintu bisanzwe iyo umuntu yagabanye ubutware cyangwa ikindi kintu gikomeye bamuhaye inka z'indabukirano n'indorano zo kumukeza nyine zo gukeza ubuhake ibyo ni bisanzwe n'ubu abantu barabikora nubwo babivuga mu yandi mazina ariko ni ibintu bisanzwe muri izo nkaro zari zije z'indabukirano zizanywe n'abantu bo bavuye iyo za mpororo zigeze kwa mururu ntwere nyine ni izo navugaga ko umutware nkoronko yamusabye ko yazimugabira hanyuma nyine bakabisanisha n'icyo kibazo nyine cya mururu ntwere na nkoronko hanyuma rero icyo kibazo cyaragumye kirarukurukana bigeze igihe bamwe baratangwa kubera uruhare bagendaga Rwabugiri agenda atahura ko babigize mu ruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi biza kurangira mu bagomba gukurikiranwa banyuma ndetse hazamo na nkoronko ari nabwo buryo ngira ngo hari tudashidikanyaho ko ari bwo buryo yatabarutsemo ari bwo buryo yarangije ubuzima bwe mbere kuri mukecuru waba wibuka mu buryo mwebwe mu bitekereza nk'abantu bakuru amaherezo ya nkoronko uburyo yatabarutse niba bifitanye isano n'icyo kibazo cyaba se niba byaba ari mu bundi buryo Mbese yazize yavuye mu Bugesera mu Rugerero. Bamufasha ariho avuye. Kubera cya kibazo cyakomye gukurikirana. Gukurikirana nta kindi cyaha yari yakoze ntigeze agambanira igihugu akigambanira yarabuze aho ahungira. Aha, mpotore we umwunganira mukecuru. Nibyo kuko kera habagaho ibintu byo guhora inzigo mu miryango n'iki bavuga ko Rwabugiri hari igihe byageze mu ngoma ze akajya abona ibintu bitagenda neza nk'abapfumu se cyangwa abajyanama abiri bakavuga ko kubera ko atahuriye nyina rero biza kuba ngombwa ko amuhorera nyine amuhorera nta habaye impundura nyinshi cyane yo gutanga abantu bose Rwabugiri yakekaga ko babigizemo uruhare rumwe cyangwa urundi mu buryo buziguye cyangwa butaziguye bigeze kuri nkoronko byagenze bite bigeze kuri nkoronko nawe amaherezo bamukuyeho ingabo ze n'abatoni be ibyegera bye asigara ari wenyine n'umuryango we gusa abaho ngaho nyine azi ko ategereje igihe cyo kuzatangwa bashatse kumwica ubwa mbere i Burundi mu gitero cyo murito kubw'amahirwe abibwirwa na n'umuhungu wabo umuhungu wa mukuru we Bwampembwe rwa Nkusi bagiye muri icyo gitero bashaka kumuzamutsindayo kuko cyaraziraga ko amaraso ye ameneka mu gihugu kandi yari igikomangoma icyo ni cyo umwami n'umwana w'umugabekazi icya kabiri ntikigeretse kuri icyo burya kijya gihe ku gihe cya Mutara Rwogera burya nkoronko yari n'umwiru ibyo ntabwo mwigeze mubivuga nkoronko yari n'umwiru ntabwo rwashobora gupfa gutanga umuntu w'umwiru gusa kandi ari n'igikomangoma gutyo gusa yego komeza niyo mpamvu yaguye yapfuye bwa nyuma mu bantu ba mu banyuma nyuma nyuma imyaka icyari myinshi kuva igihe mu rurumwe rapfiriye nyine ariko Rwabugiri ariko nta yandi mahitamo yari afite agomba guhorera nyina yari afite n'igitutu cy'abandi batware wenda n'abantu b'ibwami wenda bamushyiraho igitutu cyo guhora nyine cyo guhorera nyina njye navuga cyane cyane nk'abahanuzi b'icyo gihe bakunda kumubwira ngo ibi bintu ni ukutahorera yabaye ati nta kindi wongeyeho nk'aho yamutiriye ibibanza uko biri akemera ko uvuga ngo nabambwe nawe kuko bavuze n'undi niko byagenze yashimishije abantu nyuma aza kubona nyine ko ibintu bitamugendekera neza ko atacyumvikana n'umuhungu wabo cyangwa umuhungu we Rwabugiri amaherezo nyine baza kumutanga bagomba kumutangana nabo mu muryango we bose niko byagendaga kera kubera ko habaga ibintu byo guhora inzigo cyane cyane bavugaga ko mu myemerere y'abantu ba kera ntabwo amadini ya gikristo yari yakaje bari bazi kwitahoreye mwene wanyu wa bugufi bashobora kubigiraho n'ingaruka rero amaherezo nyine nkoronko baje kumutanga igitero Rwabugiri yagabye hakurya mu Butembo igitero cy'Ubutembo abantu benshi barakizi nicyo kivamo cya kivugo cya Rwabugiri cyitwa inkataza kurekera rugomba ngogo ndi ntwari cyabikirwa itsinda singa niba nshaka kurwana ubwo duteye abahunde ubwo icyo ni igitero ubundi iyo ubikurikirana usanga ari igitero cya gatanu mu bitero bya Rwabugiri igitero cy'Ubutembo Ubutembo ntihakurya yo mu Buhunde aho bavugaga se muri ya mbyina ngo nyiragaharage ngo yaje mu rugano rw'Ubutembo ni urumva ari aho ngaho ngo ni mu ngorogoro z'igibuhimba ni muri Kongo y'ubungubu iyo ndirimbo waba wizi nyoboko ngaho yituririmbye oya nta kibazo nanjye niba nari nyizi nayiririmba n'ikijwi cyane kimeze nk'igikona wenda tubiririmbire utwo wibukamo muri mugaka nawe maze
tuzazicishije muni bihombo yagati hindi nyiraga harage mbese bahima bari kuziko ngo ni muhucahane nkururabahaye ngo ko rubahaye rudaheruhuka ngo dore dutewe n'umugabe mwihiza utukuza amahaso akeza amenyo ngo ni igitero kivuga dutewe n'umugabe mwiza ubwo umugabe ni umwami ni Rwabugiri kuko ubundi umugabe ni umwami nyine umwami ni umugabe hanyuma nyine akaba umugabe kazi kuko ari nyine w'umwami hari umugabe hari n'umugabe kazi kivungi inkwavu kivumburi inzoka mbese bakobwa tubigize dute nuko nyine agatendera ngo yaje mu rugano rw'igibutembo no mu ngoro ngo ni Rwabugiri bavugaga ajya mu gitero cy'ibutembo nyine ngo yaje mu mukono ujya kwa gatoyo umucyamo hose ujya kwanda barasaho simpazire reka rero nshuti z'umurage w'umuco n'amateka nimujya mwumva ikintu cyo hambere kivugwa mu ndirimbo icyo kintu mujye mumenya ko ari ukuri niba mpotora tubwiye igitero cyo mu butembo tukaba tugisoma no mu bitabo binyuranye mu bitero bya Rwabugiri ariko umukecuru akaba tubwiye indirimbo n'ubundi ivuga icyo gitero icyo kintu nuvuga ko kiba ari ukuri koko kandi inzira iyo ndirimbo ikivugamo urumva ko ari inzira yerekeza mu butembo koko wigeze kuvuga rero igitero cyo muri to nk'uko wari ubivuze cyari igitero mu by'ukuri Rwabugiri yari yateretse ashaka kugira ngo ahorere nyine mu runkwere ariko ashaka kwica nkoronko impamvu yashatse amayerere aziguye nuko nk'uko twabivuga nkoronko yari umutwaro ukomeye nkoronko yari afite ingabo nkoronko yari afite inshuti yari afite abatware bamuri hafi yari afite byose mu gihugu yari afite imbaraga gupfa kumwikoreza rero ngo uramutanga ngo umwice byashobora kuguhindukirana ahubwo bikakugwa nabi Rwabugiri nawe ubwo yarabitinye ari umwami atinya gutanga nkoronko rero umuntu ukomeye niyo mpamvu twaje gushaka abantu bo mu muryango we ngo bamutubwire batwongerere bimwe dusanzwe tuzi dusoma mu bitabo tubwirwa n'abandi bantu nkoronko ni umutware ukomeye n'abandi batware bose tuzagenda tubareba twahereye kuri nkoronko ariko urumva ahantu umwami abona ko kumuhangara mu buryo butaziguye bigoye agashaka inzira ziziguye igitero cyo muri to rero burya ni igitero cya kane nyine mu bitero bibarwa ku ngoma ya Rwabugiri kuko nicyo kibanza icyo mu butembo icyo muri to kimaze kunanirana yahise atera icyo mu butembo icyo muri to rero cyari cyatewe mu majyaruguru y'u Burundi Rwabugiri agaba imitwe ine ariko ku kagambane k'abatware b'iyo mitwe kugira ngo nibagera mu nzira baze guhindukira nkoronko bamuterane ku rugamba ingabo z'u Burundi zimwice ibya nkoronko birangire bityo amaraso ya nkoronko n'umuntu ukomeye atazamubarwaho ahubwo azabarwe ku rugamba abo umuntu uguye ku rugamba ariko ye kubarwa kuri Rwabugiri hanyuma rero nk'uko wari ubivuze koko kubera ko nyine yari umutware ukomeye afite inshuti mu batware bari bagabye bagiye muri icyo gitero umwe muri bo yanyuze inyuma rero Rwampembwe rwa Nkusi wayoboraga umutware w'abasha yari umutware w'abashakamba icyo gihe kuko hari hagabwayo abashakamba nyine bayoboye na Rwampembwe rwa Nkusi agabayo abarima bandi ibyari wambagariye agabayo uruyange ruyowe na Nyamushanja wa Rwakagara agabayo n'inzira bwoba nyine ziyowe na Nkoronko ariko kugira ngo nibagera ku rugamba ruhinanye ingamba zisizana Nkoronko baze kumutererana agwe mu muheto w'ingabo z'u Burundi bageze naho itwa Rusagara ubu ni mu karere ka Gisagara ni mu karere ka Gisagara ndumva ari umurenge wa Kansi hari ni hakurya y'Ikansi gato gutya ku bantu bazi Kansi na mu musozi uri hakurya y'Ikansi Rusagara na Rwimpyisi mu bihe byo hambere mu gihe cy'ababiri gihari muri shefore ya Mvejuru hari mu Mvejuru aho ngaho rero niho bahageze urumva ko bari bageze hafi y'u Burundi aho ni hafi y'u Burundi nyine nibwo rero Nkoronko yari amaze kubimenya yisigarira inyuma ingabo ze ziragenda n'abamwungirije baraziyobora ariko Nkoronko uko yari yabimenye nyine yisigarira inyuma Rwabugiri rero ubwo yari ahantu hitwa Imwuriro wa Save ku bantu bazi mu karere ka Huye baza ahantu hitwa Isave n'Imwurire Imwuriro wa Save niho Rwabugiri yari yagiye gushinga ibirindiro kugira ngo akurikirane neza iby'icyo gitero aza kumenya rero ko amayeri
yamufanye aza kumenya ko nkoronko atapfuye aza kumenya ko nkoronko yamenye ibyabaye yamenya ko kagambane ari nabwo rwa bugi n'umuntu ahise atanga rwa mpembwe rwa Nkusi ko yamutabye mu nama ngo ko rwa mpembwe rwa Nkusi rero yatabarutse nawe azize nyine ko rwa bugira yamutanze kwera ko yamutabye mu nama hanyuma bashakamba bahita bagabirwa umuhungu rwa mpembwe rwa Nkusi witwaga Sebuharara ngira ni Sebuharara ubwo rero nibwo rwa bugira bimaze kumubera byose n'ibyo ko bagabana Sebuharara bagabanye rutarindwa rwa rwa bugira nibyo nibyo hanyuma rero nibwo rero rwa bugira amaze kubona ko umupango cyangwa se gahunda y'igitero cyo murito ariko kigamije kwica nkoronko bipfubye nibwo yahisa rero agaba igitero cyo mu butembo hanyuma rero mu gihe bari mu butembo ibyo byose bavugaga nibwo byabaye ni nabwo bamutanze burya bavuga ko abantu bavuga byinshi ariko burya nkoronko baramutanze muri icyo gitero cyo mu butembo mbere yuko bamutanga nyirizina wigeze kuvuga ko babanje kumukuraho ingabo n'iki byose amaze kubona ko rero nta maboko agifite mu gihugu we yatekereje kuvuga ati ariko ko n'ubundi Rwabugiri ko ari umwana wanjye haba ku maraso ni umwana wanjye nubwo hataba ku maraso naba se wabo cyangwa nkaba se wajya kumusanga nkamusaba imbabazi ubu ntiyambabarira mu gihe ari mu nzira rero ajya kwa Rwabugiri kuko Rwabugiri avuye mu gitero cy'ibutembo yahise ashyikira ku murwa we wari Irubengera niyo bamutanze apfa agwa ku ahantu hitwa ikazo niho bamushyinguye ikindi kandi kuko ari umwana w'umwami cyaraziraga nta muntu wamwishe gutyo nta muntu amuteye icyumunga mwishe yaranyoye arapfa yapfuye ari mu ijoro amaze guhamagara abo mu nzu abana be bo bari bamushyizeho bari babishe ariko ntago bamwishe burya inzagu zari zabyanze we rero yapfuye anyoye yerekana aho bazamushyingura ahunga muri kazo nyine apfa ari nijoro ntawamukozeho yaranyoye apfa nk'intwari aratanga agwa aho ngaho mu bana be rero nanone warokotse n'umwe gusa ni Rukanga Nkarwe ndagamya mbi bari bamuritse kubera ko bavuga ko atavuka ku mugeni burya nyina wa Ndangamyambi yari umuhimakazi se nicyo cyatumye bamusiga bavuga ko atavuka ku mugeni abandi abana be bankoronka benshi bavuga ku begakazi na Rukanga Nkarwe nawe rero baravuze ngo uyu na suwe tuve kumureka tumuce ubundi akira aho bashobora kukwica cyangwa kuguca ubundi na Rukanga Nkarwe nawe baramukina aguma aho ngaho mu hafi y'ubutembo nyine ubu ngubu ni mu bwami bw'abahavu bitambi niho yagumye niho Rukanga Nkarwe yagumye n'umugore muto wa Nkoronko wari ukiri ikirongore umukobwa wa Giharamagara cya Rwakagara ari umubyara sogokuru wanjye aho ngaho rero niho babaye niho baje kuguma baba aho ngaho mu by'ukuri Nkoronko rero yaratanzwe ni koko abe barabica ariko we banze kumwica ahubwo aranywa ni nkuko namuhigirwa banze kumena amaraso nabwo yamuhigirwa nani bamwisha umuziko ariwe witeye ku icyubahiro abana b'umwami burya cyaraziraga ntibapfaga kubica gusa ahubwo wenda barebaga uko wowe ubwawe wakwirangiza cyangwa wakwishakira inzira yo kugira ngo utabaruka ariko batagukojeje isoni ubwo rero turacyari ku bukomere n'ubuhangange bw'umutware Nkoronko ngarutse inyuma gato hano naringereje yuko yamaze kubona ko ingabo zimushizeho amaboko amushizeho aravuga ati reka njye kwibuka Rwabugiri musaba imbabazi ndebe ko hanyuma rero muri icyo gihe Rwabugiri arabimenye ariko nk'uko n'ubundi yari yaragize umugambi na mbere wo kumwica mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva uwo mugambi yari akiwufite yahorera nyina nibwo ahise yohereza ari umutware w'imvejo wari uri icyo gihe witwaga Mbonyuntuma wamurengeze icyo gihe niwe wari umutware w'imvejo kandi nazo zari zaratabayeyo amwohereza rero ngo ajye guhura na Nkoronko mu nzira amufate yaragiye rero akora ikosa rikomeye cyane aribyo nyine bigaragaza ko kuko Nkoronko yari umuntu ukomeye Nkoronko ni umuntu ukomeye uko byagenda kose uko byarangiye kose ariko tukwiye kumenya mu mateka nk'umutware ukomeye Mbonyuntuma araza aramufata arangije ngo amuzirika ku nkingi cyangwa ku nkike y'urugo rwe hanyuma rero ngo Nkoronko atuma kuri Rwabugiri ati koko ukabona Mbonyuntuma wamurengeze kuko agatinyuka akamfata akanzirika ku nkike Rwabugiri arabimenya Rwabugiri amaze kumenya aravuga ati ntibishoboka igikomangoma umwana w'umwami nubwo hari ubugome tumurega ariko arakomeye afite igitinyiro mu gihugu icyo nicyo nshaka kugira ngo twumvishe yuko burya koko ngo iyo umuntu akaze abakaze kuko njye numva imvugo za none ngo iyo umuntu akaze abakaze ngo niyo agenda arabyumva na Nkoronko rero yari akaze nubwo bamuregaga ubugome bakaba mu by'ukuri koko baragombaga guhora inzigo bagashakisha uburyo bw'uko yatabaruka ariko agomba gutabaruka mu cyubahiro nk'umuntu ukomeye niyo mpamvu Rwabugiri yaravuze ati ntibishoboka
wowe mbonye ntumwa murengeze nubwo uri umutware nka nkoronko ariko umenye ko nkoronko ari igikomangoma umenye ko nkoronko ari umwiru ntabwo wagomba kumukorera ibyo ngibi bityo rero nawe ugomba gutanga ugapfa kuko wakoze ibintu wakoze amahano mu gihugu ni cyo nashaka kumvikanisha ko uko byanyenda kose iyo nzira yose uko byazurungutanye hirya no hino ariko byarangiye n'ubundi nkoronko atabarutse nk'intwari nkuko mukecuru yabivugaga nkuko nawe babivugaga yatabarukanye icyubahiro cya nkoronko nubwo yakoze amakosa buri wese yakora amakosa nanjye nakora amakosa n'undi wari wese yakora amakosa ariko yatabarutse nk'umuntu w'icyubahiro atabarutse mu cyubahiro gikwiye nyine umuntu nka nkoronko tubavandimwe rero bituma tubizana kugira ngo koko tujye twubaha abakomeye ngira ngo n'abakoresha bibiliya ivuga butuma muri bibiliya ngo abakomeye abakwiye icyubahiro tukibahe nubwo yakora amakosa tumuhane koko wakosheje agira ate wakosheje arahana ariko nta kumwica urubozo nta kumutesha agaciro agomba gupfana icyubahiro cye nkoronko dukwiye kumwubaha umubyeyi wacu uri umukazana kwa nkoronko uramwubaha nk'umuntu nyine wo kwa basobukwe natwe tumwubahe nk'umuntu ukomeye umuntu wagize uruhare mu kwagura u Rwanda rwacu umuntu wagize uruhare mu kurinda ubusugire bw'u Rwanda umuntu wagize uruhare mu kurema ubuhangange n'igitinyiro cy'u Rwanda nubwo yaje kugera hagatezuka ku makosa wenda ashobora nawe kuba yarashutswe n'ibihe birashoboka burya ibihe urimo bishobora kugushuka ugakora amakosa kandi mu by'ukuri ubundi atari ubugome n'ubugambanyi ugambire mu mutima wawe ibyo byose bibaho mu buzima bwacu ariko ikiri imbere ya byose kiremwa muntu cyubahwe uwo kubaha tumwubahe uwagize akamaro mu gihugu tubimwubahire nakora amakosa ahanwe ariko agumane icyubahiro cye aharamane icyubahiro cye nkoronko dukwiye kumwubaha nk'igikomangoma nk'umwiru w'ingoma nka mwene gahindiro nk'umutware w'ingabo zikomeye cyane buriya kandi urebe ukuntu umurage ari ikintu gikomeye abantu benshi cyane abo mu gihe cya za repubulika ya mbere n'iya kabiri cyane cyane nakuya kabiri Habyarimana kugeza ubu bazi ko iyo bavuze inzirabwoba bumva ingabo za Habyarimana ko zitwanga inzirabwoba ariko burya n'izina bakuye ahandi kuko si umwimerere wabo si iryabo ahubwo ugasanga ikibabaje iryo zina ryari ryiza ryagira akamaro igihugu ugasanga ahubwo nyuma rije kugira uruhare mu gusenya igihugu ku inzirabwoba ingabo za Habyarimana nyinshi zagize uruhare mu marorerwa yakorewe u Rwanda mu marorerwa ya jenoside yakorewe abatutsi 94 turabizi benshi bamaze gucibwa urubanza ibyo si ibyo duhimba bamwe bacira urubanza muri gacaca abandi mu nkiko z'u Rwanda abandi za Arusha ibyo si ibyo duhimba maze bararyangiza barihindura izina ry'amaraso kandi ryari izina ryarengeye u Rwanda inzirabwoba rero ni umutwe watangiye ku gihe cya nkoronko waremwe na nyiramavugo nyiramungi ku gihe cy'ingoma ya Yuhi Gahindiro awugabira umuhungu we nkoronko nkoronko aba umutware ukomeye cyane w'inzirabwoba ariko nanone twigeze kuvuga ingoze nigeze kugira igiseke na nyagisenyi njya gushakisha kuko ibyo rero byose hari abantu bazagenda bakurikira iby'uyu murage tuzana bakavuga batari kose ko mwigeze kuvuga ahantu yatuye mukaba mutavuze n'iwacu kandi yari umuturanyi wacu ubwo najyaga igiseke na nyagisenyi hari abasaza ntasanze bambwira nyine umurwa wa Kigeli Rwabugiri w'igiseke na Nyagisenyi banyerekaho Mutara Rwogera naho we yahagize umurwa ariko banyereka n'umusozi ngo nkoronko yaba yaratuyeho witwa Iburenga ariko ni hafi ya igiseke na Nyagisenyi banambwira ko muri cya gihe bavuga ko Mutara Rwogera yajya agasura urugo rwa nkoronko kwa Mururunkwere bavuga ko n'ubundi ari urwo rugo rwa Mururunkwere urwo rugo rwaho ngo hari rwo Mururunkwere yari arimo n'ubundi rwegere igiseke na Nyagisenyi ibyo bintu byaba ukuri kuko abasaza bo barabimbwe banyereka bati Iburenga hariya koko hari urugo rwa Nkoronko ndetse ni naho yari yararongoreye Mururunkwere kandi Rwogera dore aho yari atuye igiseke na Nyagisenyi niho yavaga rero koko ajya hari Iburenga ni hakurya aho gato ni nk'ahantu hariya bavuga ko ariho yajya gusura Mururunkwere koko nacyo cyaje kuri kibazo burya ipfundo ry'ibibazo byose naho ngaho uramurumuna ariko byari n'umucyo kera umugabo wawe n'umunyurarembo cyane rwose umugabo wanyu n'umunyuracyanze no guhana ingo ni ibintu byabisanzwe mu mwaka turanabigira cyane abo bo babyumvise bumva ari amahano ariko ba kera byo byari bisanzwe niyo mpamvu nagukiye mu jambo iwacu tutavuga ngo umwana ni uwande no kuvuga ngo rutarindwa n'uwa Rwabugiri cyangwa n'uwa Gakinya ngo Rwabugiri n'uwa Rwogera cyangwa Nkoronko byari umuryango bwari bene Gahindi bose ni bene Gahindi ni bene Gahindi ahubwo burya hari n'ikindi burya tuzi ko abahindura n'umuryango munini cyane ariko ababizi abakuru babizi bazi kuko kanyira namwe murabizi ko burya
abenshi ni abantu koko bagiye barerwa n'abahindura bakitwa hindura ku mujyu kuri nkomoko y'abatari abahindura bagahinduka abahindura gutyo nanduka turi na benshi cyane n'ubwo nabageragaza nuko ari izina aho ryamenyekanye cyane ku bwa Rudahigwa nako abahindura ari benshi cyane buri barumbwira ngo n'umuryango munini cyane si benshi cyane ahubwo nuko bazwi ubuze ni gisekuru cya hafi ni cya hafi n'ibyo kandi abana be n'abagore be turabazi suko kuvuga ngo rero ngo nuko bagiye barera abana batari ababo mu maraso ngo niyo mpamvu ngo babitango harimo oya asha ko yarabareze ibyo ariko moto iyo urebye mu bana be ubona ko abana bose ko mbazi nk'utaruwe n'undi bose nzibase n'abanye nyine ubwo ndavuga abana be nyirizene nyine bakomoka kwa Higahindiro barwabika barwabirinda barwogera rwabirinda n'umuzukuru barwogera bamutijima bande yande ubwabo ubone kwa n'umuryango munini none niba baragiraga n'uwo muco mwiza rwo kwakira abantu bavuye mu yindi miryango bakaba abana babo ubwo nabo bagahinduka abahindiro we n'umuryango munini mvotore w'imbeshya n'ahindura n'umuryango none se abakagara se kutavuze iwabo umubyeyi wanjye hano naho n'umuryango munini ariko ntibibujije ko abana barwakagara uko bangana bose niba n'umuryango munini nabo n'umuryango munini cyane nako ngo rero kuba turi ari benshi abahindura ngo niyo mpamvu nuko bagiye ba doctor oya ntago ariyo mpamvu ahubwo nuko Yuhi umwami witwa Yuhi ubyo yarashinzwe harimo no ku perenite no ko yari umwami w'umuriro nyine baranabyaraga cyane nta intambara muziko bagiraga ikinigandira yaramye cyane kugira bari abana rero nabaze ngiye nsanga ni 23 ntago ari benshi cyane ariko se bamugani inshuti bakoze umurage w'umuco n'amateka twibukiranye ko umwami Higahindiro yimye ari uruhinja kivuka kandi ntabwo yakenyutse yari isaziye azi indwara yo muzabuku ubwo bivuga ko rero ko yararamye kandi akaba nta ntambara nyinshi yarwanye yagize igihe kinini cyo kugira umuryango muri n'abamukomokaho benshi ibyo ni ibintu byumvikana cyane ahubwo uwanyuma wenda bavuga Nyabigondo burya we yavutse ise yapfuye Gahindiro Nyabigondo bya Gahindiro umwana we wanyu niyo gucura bwe nyina yitwa Ganyira turatsinze akaba umugesera umuziranyende Gahindiro yari yatanze Nyabigondo avuka nyuma yaho ngaho wewe bavuga ko ashobora kuba atari ariko nawe nubwo turabizi ko ari nuko rero abantu mujye mukuraho urwo rujijo rwose abantu bakagiramo urujijo umuryango wanyu murabizi ahubwo ikindi kintu gituma bavuga ngo ni benshi barabitiranye hariho abahindiro hakabona na bene Gahindiro kwa Mibambwe wa mugandi buri hari abantu ba bene Gahindiro bihita abahindiro ndakugira ngo nibo ba adopse gutyo ni confuse irimo mu bantu gusa ariko ni kimwe n'abagunga na bene mugunga abantu bara confusing cyane nabo ndabahindiro ntabwo ari benshi cyane pe urebye abo bana be nabuzukuru nabuze ngo tugeze kuri generation ya 4 cyangwa ya 5 abeshye ari mu generation ya 5 nibo benshi ariko rero na generation ya 4 baracyari ikindi burya n'ingaruka z'intambara ya rucunshu burya zishe benshi hanyuma 5-9 nayiraza kandi babaga bibasira abantu bo mu bami ba hafi bibuka abo mu bami ba hafi bibuka rero nabo kwa Rwabugiri nabo kwa Rwogenda nabo kwa Higahindiro hanyuma na genocide yakorewe abatutsi ejo bundi yagiye yibasira imiryango yabo nabo bahindiro ntago turi bake ntago turi benshi cyane nuko ni izina gusa ni nkuko ubu ngubu abantu babona u Rwanda bitewe n'izina rimaze kubaka no hera n'igihugu kinini cyane abataruzi batarera ku ikarita babazi ko ari uruhugu runini cyane ni nkuko twavuga bya Rwabugiri abataramubonye kumwumva gutyo gusa ibigo n'ibirindiro uhumva ari urugabo runini ariko Rwabugiri ntago yari munini cyane n'abahindiro rero nabo ni gutyo ntago nukubera iryo zina urumva izina bundi ry'abahindura ryadutse cyane ku ngoma ya Rudahigwa ejo bundi nibyo rwose niko ryamenyekanye cyane abantu barimenya babagiranye n'abaganwa b'i Burundi urumva niko izina ryahaye agaciro cyane rero n'abamara cyane abantu bagira ngo ni benshi kandi ni n'abahafi ni n'abahafi ubutegetsi bwabo n'imiryango yabo n'ibirindo byabo n'ibya hafa naho ndi gukunda abana byo turabakunda turanabadopta ariko mu bana bagahindura abona kuri list abazwi bose n'abana bagahindura n'abanyina turabazi reka ducukiriza ahangaha rero ibindi tuzajya dukenera kubabaza kuko amateka y'umuryango w'abahindura ni mugari by'umwihariko amateka ya Nkoronko twavugagaho ni magari cyane muzajya muyakomeza muyatubwiraho muracyahari natwe turacyahari mukecuru wacu turamusabira ko Imana yamukomereza ubuzima n'ubugingo tukazakomeza tukajya tumusura akatuganirira hari n'ibindi byinshi azatuganirira uturirimbo two mu gihe cy'urungano tutwakera akajya tuturirimbira natwe tukongera tukatwiyibutsa twumva iyo njyana twumva uburyo buryohe muracyafite byinshi muzatubwira murakoze rero turabashimiye cyane umukecuru anyibutse ikivugo cya Nkoronko ntajya ninda aha ngo ni urakoze cyane ko rahasha ubukomeye bwo gukinanira maze ikimihigo yee tubwira ikivugo cya Nkoronko arivuga se nari mukoresheje amahano aratubira igisingizo kiratse kabiri kivugo cya muri ndababishobusha inyamibwa rwema ukombe kuko kinanira imaze ikimihigo
akagira n'ikindi n'ibindi byinshi ariko nzabibashakira nzabidushakira rwose ubukombe bwo kukina rero ni hano mwavuga hafi ya muremure wa ngoma na mataba aho yakuriye kuko nubundi yahageze urugo ibigwibye byinshi yabigize mu byukuri narahageze gihe tuba kunze umuco n'amateka impamvu twebwe tuzana ibi bintu tukabishyiramo navuga ireme kandi mukunda nuko ahantu hese twe tuvuga twatwara hageze tukaganira n'abantu bawo nkuko nguko naho ngo kukinanira aho nkoronko yivuga mu kivugo cyo n'igisingizo cye aho hose no ku muremure ngoma na mataba aho ngaho kumurwa ukomeye cyane wa Yugahindiro ahangabahe ababyeyi na mukuru wanyu cyangwa murumuna wanyu babwira hose mba narahageze kugira ngo turebe ayo mateka tuyakuye ku isoko tuyasanishe n'ibivugwa naho bivugirwa kugira tuzane ireme ryabo ryabyo tubibazanije ngaho muri make rero amateka nkoro nkuri maremare tuzayavuga n'ikindi gihe tuzahora tuyagarukaho kandi n'undi muntu wari wese wazagira icyo yazamenya kisumbuhe mu byo tutavuze mu mateka y'umutware nkoronko yazakitubwira tukakigarura ariko kuri uyu munsi ducumbikiye ahangaha nshimire rero umuhindiro mpotore nshimire umubyeyi wacu Kayirangwa umukazana wa kwa nkoronko ndabashimiye rwose ko mutunyuremo muri make ibyo mwibuka ibyo mu gihe cya nkoronko murakoze cyane rero murakoze inshuti zacu urakoze umubyeyi wacu urakoze umuvandimwe wacu mpotore namwe murakoze inshuti zacu oya ntagasibangane rwose kandi umuntu watwishe akatwicira igihugu nubashatse kutwibagiza amateka yacu uriya rwose yari aturangije ariko rero ntabwo ushobora kubeshya abantu bose igihe cyose ukuri kuratinda ariko kukongera kukishakira inzira kukaboneka dufatanye rero twese buri wese icyazi buri wese icyo ashoboye twunganirane umurage w'umuco n'amateka wacu byacu tubibungabunge tubisigasire kuko uwanga umuco we nk'uko Rugamba Cyprien yabivuze uwanga umuco we ngo wahanga umuco wa mubyaye abacumuye asa n'ishami ryihakanaho ryashibutse ntitukihanakanaho twashibutse rero abarundi nabo baravuga ngo akahise gategura kazoza umunyarwanda nawe akavuga ngo utazi yava ntamenye yajya murakoze rero murakarama Sada kwijana ndabisangwa